wenda guhunze wenda nzagwe mu nzira ngenda haribeshaho haribeshaho ntagisaba uruhushya rwaho imbesha ntagisaba uruhushya rwaho intuza ntagisaba uruhushya rwaho inshira ubishaka utabishaka ndahaba iramubwira ngo Hagari mujawa Sarai urajya hehe mwarangije aravuga ati munze Sara mabusha iramubwira ngo ya gahunda ntago ari gusubirayo ntago ari guhunga kimirana ntago mwabyumva kereka umwuka yaje subirayo we Sara naba kwanga ariko subirayo nana gukunda subirayo nakwishimira subirayo narabara subirayo nini banishaka izamwica ariko subirayo nduwiteka niko mvuze subirayo iyo ni umwanya wo gusubira ukongera ukabaho hari impamvu zatuma guhunga ukumva wanakwiyahura ariko uzitangare uzibwire ngibeshaho yambwiye ngo mbeho dusenge hari ikintu umvaga cyakubuzaga kubaho kibwire Yesu kibwire uti dore itangazo ryavuze ngo mbeho ariko nkubwije ukuri hari ibintu twaturana nkabona ntabayeho ndashaka kumpa imibereho ubuzima bugatungana byumvwa n'abake ndabizi ariko ababyumva dusenge ntago sindi ubabwire ngo turasengerwa na runaka nta muntu numwe hano wanditse mwirangamuntu yundi buri wese yiyiziye ibazo byawe ntuze gutekereza ko hari undi bishishikaje niba nawe ubwawe uri umunebwe kuri byo ntago arije biri bushishikaze ni wowe wenyine ubure tugiye kwibwirira Imana ibintu bitubujije kubaho bitubangamira tukumva niyo twaba tuzamuka duhumeka ariko ubuhumekero busa n'uburwaye kubera impamvu dufite iyo mpamvu bariyo were kuwiteka ese muranyumva neza muranyumva hari umuntu waryanye umwana we ngo ararwaye igicuri ngo kiramukubita hasi Yesu ngo aramubaza atari kumbwira yafashwe ryari atakivuka bwira Yesu ahantu byaherereye umwuka ahantu byakuzana byakuzingiye bika hehe hanyuma ubundi nibyo tugiye gukora nutirwanaho urabeho reka twise wagize amahirwe uraza ngo nitugusengere nutisengere ururire maze rero dutangire dusenge ni iminota 10 tugiye gusengamo oya asigaye 7 ni 7 tugiye gusengamo mwanyumvise neza ingahe 7 ubwo mukanya ndabona abasinzira mbona bayura mbona ariko bose muri gahunda zabo nibyabazanya bari byo mukora muranyumva haleluya ikintu cyakuzanya bari kugira gute ukora niba waje kurebera uhagarara urya ushaka hirengeye urebera uko abapanikote basara ubu twe twararangije n'ubundi ntacyo turamira n'uguhomera yonkeje ni hahandi hacu n'ubundi byararangiye nta buzima dutegereje kandi nitwifuza no gukira burya ibyago by'umusazi bya mbere no gukira reba ahantu wanyuze nawe wambaye ubusa ubwo urebe niba wahanyura uko byagenda ariko iyo ukomeje ugasara n'ubutahura hanyura ntacyo bikubwira twikomereze gahunda rero ibyacu nuko bibayeho ntacyo bidutwaye abakize nimukire muzagira isoni zaho mwanyuze mbere ariko dukomeje urugendo haleluya dusenge rero mana turi imbere yawe mbere yawe niho turi abagabo n'abagore abasore n'inkumi abakobwa n'abahungu ubwonko warose babandi watoranije ukabahamagara ukabavana mu bandi mu rubyaro rwawe utunyuzeho twigaragura mwivata utunyuraho nta utureba neza utunyuraho irembo ryera TV irembo ryera TV irembo ryera TV irembo ryera TV turiho abantu benshi badutekereza ko turi abakene ariko dutungishije benshi abantu benshi babona ko dupfuye ariko turiho abantu benshi babona ko turi insuzugurwa nyamara turi birangirire haleluya shimwa kuduhaye ubuzima byagaragara ko bikomeye uri wowe utanze itangazo muri uyu mugoroba ko byose byoroheje kandi ukabutanze ubuzima muri iri teraniro reka tugukomere mu mashyi tugushimire
impundu zikuvugirizwe kuko uri umwami mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen. Avuga ati ndaguhunze wenda nzagwe mu nzira ngenda. Haribeshaho. Haribeshaho. Ntagisaba uruhushya rwaho imbesha. Ntagisaba uruhushya rwaho intuza. Ntagisaba uruhushya rwaho inshira. Ubishaka utabishaka. Ndahaba. Iramubwira ngo Hagari mujawa. Sarai urajya hehe? Mwarangije aravuga ati munze Sara mabusha. Iramubwira ngo ya gahunda ntago ari gusubirayo. Ntago ari guhunga. Kimirana. Ntago mwabyumva. Kereka umwuka yaje. Subirayo we. Sara naba kwanga ariko subirayo. Nanagukunda subirayo. Nakwishimira subirayo. Narabara subirayo. Nintimba nishaka izamwica ariko subirayo. Nduwiteka niko mvuze subirayo. Uyu ni umwanya wo gusubira ukongera ukabaho. Hari impamvu zatuma guhunga ukumva wanakwiyahura. Ariko uzitangare uzibwire ngibeshaho. Yambwiye ngo mbeho. Dusenge. Hari ikintu wumvaga cyakubuzaga kubaho. Kibwire Yesu. Kibwire uti dore itangazo ryavuze ngo mbeho. Ariko nkubwije ukuri hari ibintu twaturana nkabona ntabayeho. Ndashaka kumpa imibereho. Ubuzima bugatungana. Byumvwa n'abake ndabizi. Ariko ababyumva dusenge. Ntago sindi bubabwire ngo turasengerwa na runaka. Nta muntu n'umwe hano wanditse mu irangamuntu yundi. Buri wese yiyiziye. Ibazo byawe ntuze gutekereza ko hari undi bishishikaje. Niba nawe ubwawe uri umunebwe kuri byo, ntago arije biri bushishikaze. Ni wowe wenyine. Ubu rero tugiye kwibwirira Imana ibintu bitubujije kubaho. Bitubangamira tukumva niyo twaba tuzamuka duhumeka. Ariko ubuhumekero busa n'uburwaye kubera impamvu dufite. Iyo mpamvu aba ariyo wereka Uwiteka. Ese muranyumva neza? Muranyumva? Hari umuntu wajyanye umwana we ngo yararwaye igicuri. Ngo kiramukubita hasi. Yesu ngo aramubaza atari kumbwira. Yafashwe ryari? Atakivuka. Bwira Yesu ahantu byaherereye umwuka, ahantu byakuzingiye bika. Hehe. Hanyuma ubundi nibyo tugiye gukora. Nutirwanaho urabeho. Reka twise. Wagize amahirwe uraza ngo nitugusengere. Nutisengere ururire. Maze rero dutangire dusenge ni iminota 10 tugiye gusengamo. Oya, asigaye 7. Ni 7 tugiye gusengamo. Mwanyumvise neza? Ingahe? 7. Ubwo mukanya ndabona abasinzira, mbona abayura, mbona ariko bose muri gahunda zabo n'ibyabazanya bari byo mukora. Muranyumva? Haleluya. Ikintu cyakuzanya bari kugira gute ukora. Niba waje kurebera uhagarara ujya ushaka hirengeye. Urebera uko abapanikote basara. Ubu twe twararangije n'ubundi ntacyo turamira. Ni uguhomera yonkeje ni hahandi hacu. N'ubundi byararangiye nta buzima dutegereje kandi nitwifuza no gukira. Burya ibyago by'umusazi bya mbere no gukira. Reba ahantu wanyuze nawe wambaye ubusa. Ubwo urebe niba wahanyura uko byagenda. Ariko iyo ukomeje ugasara n'ubutahura hanyura. Ntacyo bikubwira. Twikomereze gahunda rero ibyacu nuko bibayeho ntacyo bidutwaye. Abakize nimukire muzagira isoni zaho mwanyuze mbere ariko dukomeje urugendo. Haleluya. Dusenge rero Mana turi imbere yawe. Imbere yawe niho turi abagabo n'abagore, abasore n'inkumi, abakobwa n'abahungu, ubwonko warose, babandi watoranije ukabahamagara ukabavana mu bandi. Mu rubyaro rwawe utunyuzeho twigaragura mu ivata, utunyuraho nta utureba neza, utunyuraho twanduye, utunyubaho dusebye, utunyuraho tumwaye, tunyuraho nta byishimo, tunyuraho nta mahoro, tunyuraho tuguwe nabi. None Mana turi imbere y'amaso yawe. Twageze mu nzu y'Uwiteka Imana turarutira. Twageze mu nzu y'Uwiteka Imana tuhabonera amahoro. Twageze mu nzu y'Uwiteka Imana turarutira. Nituhabonera amahoro. Twageze mu nzu y'Uwiteka Imana tuhabonera amahoro. Mu nzu y'Imana
Igihe kirageze n'ukuri kirasohoye abana b'Imana bagiye kubabazwa ariko nimuhumure nyuma y'uko kubabazwa Yesu azaza atujyane turuke igihe kirageze n'ukuri kirasohoye abana b'Imana
kubabazwa ariko nimuhumure nyuma yuko kubabazwa Yesu azaza atujyane turuke igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza igihe igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza haleluya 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 niyo usenga buryo buri gukora ndagira nkubwira ngo uzata kandi azakwakira bakozi b'imana nimuhaguruke dukore dukore ijuru nk'abagiye kuritaha vuba twe kwita ku magambo batobiya bavuga dutumire nyir'ijuru kuko niwe uzaduheza bakozi b'imana nimuhaguruke dukore dukore ijuru nk'abagiye kuritaha vuba twe kwita ku magambo batobiya bavuga dutumire nyir'ijuru kuko bakozi b'imana bakozi b'imana nimuhaguruke dukore dukore ijuru nk'abagiye kuritaha vuba twe kwita ku magambo batobiya bavuga dutumire nyir'ijuru kuko niwe uzaduhemba igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza igihe kirangiye igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi yemwe kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza haleluya haleluya amen nubwo turushwa ariko tuzataha amen ndabona amagare menshi cyane amanuwe aje gutwara abageni bose bari maso bambutse yorodani ngo abariya baratashe bagiye guhembwa kuko batsinze urugamba ndabona amagare menshi cyane amanuwe aje gutwara abageni bose bari maso bambutse yorodani ngo abariya baratashe bagiye guhembwa kuko batsinze ndabona amagare ndabona amagare menshi cyane amanuwe aje gutwara abageni bose bari maso bambutse yorodani ngo abariya baratashe bagiye guhembwa kuko ndabona amagare menshi cyane amanuwe aje gutwara abageni bose bari maso bambutse yorodani ngo abariya baratashe bagiye guhembwa kuko batsinze urugamba igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza igihe kizarura gishize abakozi bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwira ati muruhuke mwakoze neza haleluya amen haleluya amen mana ishimwe naza naza numunezero naza naza naza